ayo mazina wiswe naho uhagaze, ayo mazina wiswe naho urara, ayo mazina wiswe n'amateka, hari irindi zina rihishwe ritazwi n'umuntu uwo ari we wese, yizwi n'uzarihabwa ari we weho, ari we njyewe nyihanurire nawe, ari we njyewe rizwi n'Imana rikamenywa nanjye uzarihabwa nanjye. Imana ifitiye izina rishya. Niswe Jean Baptiste, ngiswe na padiri kuko nabatijwe mu banyagatolika. Nitwa Martin kuko nabatijwe mu babatista. Nitwa Abdurrahman kuko bantoje shahadu mu idini ya Islam. Ayo yose n'amazina, ariko nkagira izina ry'umwihariko navukanye ryitwa Kigobanye. Niswe n'Imandwa. N'Imandwa nazo ubwacu zanyise izina Kigobanye. Nono nitwa Marabu de Ranger, ni izina naho n'abaskuti. Baba tutemize ubu iryo zina Marabu de Ranger nari umutotemize, nari umusashemu. Banyita Marabu de Ranger, ayo yose n'amazina. Ariko nkagira n'izina rya Kabutura yanditse ryitwa Musonera. Ayo yose n'amazina, ubwo hari nayo narondoye. Ariko nubwo byari bimeze gutyo, mu bahanuzi bw'abasengaga, mu bahanuzi bw'abansengeraga, ndi ikigoryi, ndi ikimara, ndi ikidebire giti nkona ariko kidapfa. Ndashimira Imana ko ubuzima bwose umuntu aba arimo hari igihe adapfa. Nabanje guheranwa n'igisaka kuko mvuka igisaka burasirazuba. Reka tuvuka hamwe burya nanjye ni igisaka. Unahuye n'abanyagisaka ariko babonye izina rishya. Kabonye izina rishya. Hanyuma mvuka Ikirehe burasirazuba. Nca ubwenge nsanga data yarambatije Kibwa. Iryo ni izina rya mbere, ndi umuntu w'umukobwa yaramfobeje vrema ariko anyita Kibwa. Yarabacanze yarabakaranze kugira no mu nzu y'Imana hagera uko nabaye muraka. Bahaguruka dusenga n'ejo bundi narahagurutse. Twongeye kuba ikaze kuri channel Pastor Theogene Inzahuke. Uwarize Zenge ubumana yamuhindura amateka ni Inzahuke. Ariko Imana ishimwe kandi twarazezenge twarapfuye nabi. Nawe uri Inzahuke kabisa. Ikaba Inzahuke kabisa. Inzahari. Nari inzahaye ubu narazahuye. Zenge. Reka nari meze nk'ikigoryi. Eho wakonaga abona kumeze. Yabonaga narasaze. Warasaze. Umusazi. Isirashize. Wari ikigoryi ubu ni umuntu w'umugabo. Wari umusazi ubu ni umukobwa ukeye usobanutse. Wari mayibobo nanjye ndi umuntu w'umupasiteri. Ariko mureke duhereze Imana icyubahiro. Imana y'amahoro ihabwe icyubahiro kubw'ineza yatugiriye kandi zawe. Reka dutangire dusenga Imana. Kandi gusenga Imana. Mana turagushimiye. Tugushimiye ko watumenye kera. Yesu Kristo. Wabwiye Kuro ijambo rikomeye. Uramubwira ngo nzakugenda imbere Kuro. Ahataringaniye nzaharinganiza. Nzamenagura inzugi z'imiringa. Ibihindizo by'ibyuma nzabicamo kabiri. Bisobanuye ko ugenda imbere yacu hari ibintu urimbagura. Uhimbazwe. Mana watubereye amagare, tubera amafarashi, uduhindurira amazina, uduha izina rishya tutari dufite, uduha ubuzima bushya, uduha icyerekezo gishya, uduha imibereho mishya, dufite ibihamya bigaragaza gukora kwawe kudasanzwe. Nuhimbazwe. Uyu mwanya rero twijiyemo, reka urukubane nawe. Ndaritse umwuka wera kugira ngo aze abane natwe, kandi imitima y'abantu cyangwa se amaso y'abantu agiye kudukurikira nyemerera akanguke kandi anezerwe, yishime kubw'ikiganiro kidasanzwe tugiye kugira aka kanya. Urakoze rero mu izina rya Yesu, amen. Ntituzigera duhisha aho twazahariye. Oya. Iryo kosa ntituzabikora. Oya, ntabwo tuzabiceceka. Hari imirimo y'Imana tuzi. Haleluya. Yeremiya yaravuze ngo nashatse guceceka numva umuriro mu magufwa. Untwika. Mana yanjye. Tuzajya tubivuga. Mbega gahunda dufashe niyo kudaceceka. Ntitubyihererane, mbega ibintu nibyo. Reka dusome ijambo ry'Imana Musonera
nawe utakuzi kuri Musonera uri Musonera mwene nde Kabutura Dominico twaramaze kukumenya Nyiravuga Imana Liberato wari warakuba abadayimoni barakumazemo amenyo ahubwo se warebye n'agahanga no mu mutwe ibyambayeho izo zose n'indasago ibi byose n'indasago nawe nawe utakuzi ntawe utanzi wiberaga ku isoko wicaye neza nari narapfuye urw'agashinyaguro isi yaramboneye ubuntu ariko Yesu ariko Mana ishimwe reka dusome ijambo ry'Imana dutangire muri ya minsi turimo nubwo tutari duhari batubona ariko twe turimo twinginga Imana ikomeze kuduhishura dusenga kugira ngo iduhishurire ibikenewe ibyahishuwe 2 umurongo wa 17 haranditse ngo ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira amatorero beya unesha nzamuha kuri manu yahishwe muhe n'ibuye ryera ryanditsweho izina rishya litazwi n'umuntu wese keretse uwarihawe. Imana idufasha cyane. Amen. Ubuhanuzi Imana iduhaye bwo guhanura muri 2021 ni ubuhanuzi buvuga ngo Imana iguha izina rishya. Data wa twese arashaka kuduha izina rishya. Hari amazina abantu bari batuziho, hari amazina abantu bari bakuziho, hari amazina wiswe n'igihe, hari amazina wiswe n'amateka, dore ko buri muntu igihe harimo kimwita izina. Ariko icyo nashimiye ijambo ry'Imana ryavuze ngo ayo mazina bari bakuziho, ayo mazina wishwe n'igihe, ayo mazina wiswe naho uhagaze, ayo mazina wiswe naho urara, ayo mazina wishwe n'amateka, hari irindi zina rihishwe ritazwi n'umuntu uwo ari we wese, rizwi n'uzarihabwa ari we weho, ari we njyewe nyihanurire nawe, ari we njyewe rizwi n'Imana rikamenywa nanjye uzarihabwa nanjye. Imana ifitiye izina rishya. Imana ifitiye izina abantu. Imana ifitiye izina abantu. Kandi bitewe nuko bakomerekejwe n'amazina y'igihe bari. 2021 Imana iguhaye izina rishya. Karibu musoma. Mu cyaro uretse ko nta n'icyaro kikiri mu Rwanda, ahantu hose habaye umujyi. Ariko mu gihe cyanjye navukaga, iyo umuntu yabaga ashaje ari umukecuru bamwitaga umurozi, akambarira iryo zina kuko ashaje ari umukecuru ugendera ku kabando akitwa umurozi. Yaba ari umukene wambara ingutiya bitaga rumbiya, ni ingutiya zitwaga rumbiya, none iyo yagusarizagaho ubuhinge bukaba buyuzuyeho bakwitaga umuvubyi. Iyo imvura yaburaga baragukubitaga mpaka imvura iguye. Ayo ni amazina abantu bari bafite yo mu cyaro. Buriya mu mateka nanjye ubwanjye hari amazina nari mfite kandi niswe n'igihe. Icyambere niswe Jean Baptiste, ngiswe na padiri kuko nabatijwe mu banyagatulika. Nitwa Martin kuko nabatijwe mu babatista. Nitwa Abdurrahman kuko bantoje shahadu mu idini ya Islam. Ayo yose ni amazina, ariko nkagira izina ry'umwihariko navukanye ryitwa Kigobanye, niswe n'Imandwa. N'Imandwa nazo ubwaje zanyise izina Kigobanye. None nkitwa Marabu de Ranger, ni izina naho n'abaskuti bamba tutemize iryo zina Marabu de Ranger nari umutotemize, nari umusashemu banyita Marabu de Ranger. Ayo yose ni amazina, ariko nkagira n'izina rya Kabutura yanditse ryitwa Musonera. Ayo yose ni amazina ubwo ari nayo ntarondoye. Ariko nubwo byari bimeze gutyo, mu buhanuzi bw'abasengaga, mu buhanuzi bw'abansengeraga, ndi ikigoryi, ndi ikimara, ndi ikidebire giti nkona ariko kidapfa. Ndashimira Imana ko ubuzima bwose umuntu aba arimo hari igihe adapfa. Nubwo nari meze rinyo ariko ntapfa, abansengeraga banyigingira Imana ngo Imana ibahe izina rishya ribikwa iyo ngiyo, bakajya babwirana amakuru batarayambwiye, bakabangurira nubwo ameze kuriya ntabwo azapfa. Hari izina rishya Imana imwishe. Ubwo iryo zina ngo uzi ryari ryo, ngo ryari izina rya evangeliste, ngo nzamubwiriza ubutumwa bwiza. Bari ngo nzabwiriza batitaye ku bujura, batitaye ku kuragura naraguraga, batitaye ku mateka y'ibyo nakora
nakoraga uzi ko igihe nigeze no kujya kwiba ngiye kwiba mfumura inzu ngezemo imbere manukira mu mutiba umutiba ni ikintu cy'igitebo cy'ibishimbo bari baragiteze munsi y'idirishya genurira idirishya manutse manukira mu mutiba naho bene inzu bumvaga ndimo gukingura bandegeraho namanukiye mu mutiba bahita bapfundikira nguma mu mutiba bapfundikiye abantu bahuruye baje bagura mu mutiba mana data twese we hariko izina rihishwe izina rihishwe Imana irarikurikirana impera agakiza muri iryo zina impera ubuzima muri iryo zina ingirira imbabazi muri iryo zina ndarya muri iryo zina ndambara muri iryo zina ngira agaciro muri iryo zina none ubu ndi muri izina uretse gatuwe ayiwe mana warakoze ndagushimiza Imana itanga izina ayo mazina yose ni amazina yari yariswe n'ibihe Imana imurinda amanukira mu mutiba bamupfundikira mu mutiba Imana imuzina n'umukozi w'Imana na Imana igwizina rishya mu izina rya Yesu mushiki wa hari amazina ariko n'Imana itanga izina nayo yaguhaye izina yampaye izina iyo uhagaze imbere y'abantu ufite mikoro uri kuvuga Imana umunyenga w'izina aho utambutse ati umukozi w'Imana mbere utaraba umukozi w'Imana mbere ntaraba umukozi w'Imana ubundi nabanje guheranwa n'igisaka uko mvuka igisaka urasirazuba reka tuvuka hamwe burya nanjye ni igisaka unawe n'abanyagisaka ariko babonye izina rishya hanyuma mvuka ikirehe urasirazuba nca ubwenge nsanga data yarambatije kibwa iryo ni izina rya mbere ndi umuntu w'umukobwa yaramfobeje vurema ariko anyita kibwa bwa kabiri abanyise nyirabahire nyirabahire ryo narasesenguye nsanga hari abahiri w'abaribo ngo Yesu azamutse n'abigishwa be ngo baricara ngaratangira arabaganira ngababwira abahiri w'abaribo nsanze yaranyise nyirabahire rya kibwa ryo nararyirengagije mpita mvuga nti nyirabahire hahirwa abahiri w'abaribo base ukuntu izina riba rihishwe ubundi nyirabahire mu cyaro ryari izina ry'abakecuru ariko ku Mana rikaba izina rihishwe ribitswemo ibanga ryitwa abahiri ayiretse musore turacyarahanga aleluya tugeze kwa pasiteri wangirikani ashize utuzi ku gahanga ashizeho n'akamenyetso k'umusaraba ahita anyita Angelique bisobanura wa marayika bisobanuye ko nanjye ngomba kuba iki marayika siko ibintu bimeze iryo ni izina rikomeye haciye iminsi kubera iminsi mbambaye indaya biba birarangiye bantu baba banyise indaya nanjye mbyimenya ko ndiyo ndanarusemera iryo ni izina ry'iminsi maze kugera kwa Yesu aleluya Yesu arangije anyita umuhanuzikazi angira umuhanuzikazi angira umuhanzikazi ubu ni n'umuhanzi undi n'umuhanzikazi nani utararirimba yishiremo arangije aleluya angira umuvugabutumwa bwiza akazi ubwo urumva ayo mazina meza Yesu yampaye hanyuma rero umuntu nkurikiye iminsi ntigutwaza igitugu Yesu aguhindurira izina aguha izina rishya hari Yesu uhindura amateka Yesu ahindura izina Yesu ahindura ibihe Yesu ahindura icyerekezo aleluya turashima Yesu waduhaye izina rishya ntabwo nyiri kibwa izina rya kibwa ryararangiye tukiri aho ngaho ndagira ngo abadukurikiye babyumve neza ubu ni ubuhanuzi Imana itanze muri 2021 k'Imana itanze izina rishya aya mazina yakomerekeje abantu rero muri bimwe mu masezerano Imana itanga nuko itanga isezerano ry'izina yabwiye Aburahamu musoni aleluya amubwira ati Aburahamu ariko uhereye umunsi wa none kuko unyemeye ukimuka ukava ukajya
aho nzakwereka. Niyo mpamvu guhindura izina mu masezerano Imana itanga guhindura iki izina. Ibwira umugore Sarayi ramwe uzakomeza kwitwa Sarayi ukundi uhayize. Ndagira ngo usobanure aya mazina irya Buramu n'impamvu yitwaga Buramu n'impamvu Imana yamuhindura amazina. Tuzamanuka kwa Yosefu, tumanuke kwa Danieli, kwa Saduraka, Meshaki na Bedenego. Abenshi bibwira ko ari amazina yabo, ni amazina biswe n'igihe bageze mu bunyage. Ubundi hari amazina bafite. Abantu bitwa amazina n'ibihe, ariko Imana ikakubikira izina izina irihisha hantu. Uretse weho nyiri kurihabwa na nyiri kuritanga. Pasiteri, ntaravuga Aburamu na Sarayi. Reka nkwibutse umuhungu bita Kuro. Kuro mwene Mandina wa Stashi wari umwami w'Abamedi. Uyu mwana mbere yuko avukaho imyaka 115 nibwo Imana yiyeretse umusaza bita Astashi. Astashi agira iyerekwa ariko warifata nk'inzozi. Mu guhishurirwa ibyiryo yerekwa bamubwira kaza ku mwana we Mandina azabyara umwana w'umuhungu akitwa Kuro. Imana irivuga mbere y'igihe Kuro ataravuka na nyina atararongorwa, ariko Imana irahishura mbere y'imyaka 115. Imana yari yavuze izina ry'uzavuka. Reka ne gutinda aho ngaho. Kuro yaravutse avuka yitwa cyo kandi avukiye mu gihugu cy'amahanga. Iryo zina rimukura imahanga rimugarura muri gakondo y'iwabo. Yobu 12:20 ahagaze imbere ya sekuru Astashi aramubwira ngo Imana yacu imwaza amagambo y'abiringirwa, abasazi bakubwenge kandi bikomangoma ibisiko gusuzugurwa, ariko igadohora umushumi w'Imana. Niyo waba uri mu gihe uboshywe n'inzara, uboshywe n'amateka y'igihe, ibihe bikakwita izina Imana yakwise utarabaho, riragukurikirana rikagukura iyo ubohewe, Imana ikakubohora kubw'iryo. Uyu mwaka 2021 Imana ikurikirana izina yise abantu bataritwa amazina n'ibihe. Iryo irikurikirana kuko hari amazina yabise yarizi ko nzitwa Paparusi. Nubwo nari ntarabyara ariko yarizi ko nzabyara, irabikurikirana umwana witwa Rusi kugira ngo nitwe Paparusi. Tukira Aburamu nejo na Sarayi nejo. Kuko nubashaka tuzavuga Buramu tumuhereye kwa Setera. Teriyo nyina w'umuhetikazi. Uzavuga abana babiri bavuka. Buretse gato kuko hari igihe bumva Buramu bakagira ngo yavukiye muri Ecole de Dimanche. Hari igihe bumva Buramu bakagira ngo yaririmbye muri korali yo ku cyumweru. Hari igihe bumva Buramu bakagira ngo Buramu yavutse se na nyina babatijwe barya igaburo rye. Aburamu Imana yamukurikiranye iragenda imukura mu muryango utazi Imana, usenga ibigirwamana. Imukurayo kandi imukura nayo n'izina rye. Mbese Imana ntiterwa ubwoba n'amazina witwa. Nzavuga aho yafatiye izina Aburamu kwa se, naho Imana yari yateguriye ko azitwa Aburahamu. Buretse gato ariko ibazo kibwa umuntu w'umukobwa usuri kibwa kwa General. Kanagatangaza ubundi munyemere twinjire muri uyu mwanya. Buri muntu afata iminota 2 avuga agaciro k'izina, gusa usengera abantu kugira ngo abantu basobanure. Ni urugendo dufite ruzarangira ku itariki 2 twuzura umwuka wera, twinjiye mu mwaka mushya wa 2021. Karibu. Herutse kujya mu Mutara gusaba y'umugeni. Ubwo mbaye nkuretse. Iminota 2 uvuga agaciro k'izina. Agaciro k'izina. Aha itonde gato. Reka twese dutere hamwe kubera agaciro k'izina. Haleluya. Ubwo narindi masuzuma agaciro k'izina. Niko mubwira ngo rekeraho gato ukayiturekeraho. Nambwira ngo rekeraho akarekera ako nagaciro. Agaciro k'izina k'umuyobozi. Gaciro k'umuyobozi. Ngira ngo ikorasi muyireke muririmbe
korari ikahaguruka ikora sikereka ikaririmba kubera agaciro k'izina abadukurikiye iki ni ikimenyetso mberetse cy'agaciro k'izina wari uzi ko ijambo rigira agaciro bitewe n'izina ry'urivuze none ijambo rigira agaciro bitewe n'izina ry'ugize gute ry'urivuze musoni bugira agaciro k'izina mu mudugudu ntuyemo bakasemo ibyo bita amasibo isibo bayiwihagarariye ariko bangira uwungirije uw'isibo icyo cyonyine gusa nungirije umuntu uyobora isibo umva ikintu nungirije uyobora isibo cyonyine gusa ariko icyo ngicyo mu mudugudu ntambuka bavuga bati umuyobozi aratambuka kandi nungirije uw'isibo umuntu w'isibo ni inzu zingahe zikwegereye ariko gutambuka umudugudu wose baravuga bati umuyobozi w'isibo aratambuka agaciro k'izina mushiki wanjye ko nashaka ko dusengera abantu agaciro k'izina agaciro k'izina nkiri indaya nanyuraga mu isantere umukiriya ushaka akansifura akavuga ngo uyu munsi se ko mushaka ntusinyarimbwa ariko Yesu amaze kumpindurira izina aleluya nyura muri karitsiye nona bakavuga bati muroko ujye utwibuka turashimira Imana ko ijya ihindura izina aleluya ntawe ugisifura reka nsenge uri Imana yacu natwe turaba waremye n'uwo wahamagaye waradutoranije utugira abo kuvuga neza agaciro k'imbabazi n'izina rishya tugushimiye uyu mwanya uduhaye iki cyumweru dushoboze guhishura ibi bintu abantu bikure mu majune y'akangaratete biyakire mu izina rishya ry'umwami Imana izina ryahishwa abarozi ntibaribona izina ryahishwa abagome ntibaribona izina ryahishwa ababagenza ntibaribona urihishure mu gihe cy'ubutabazi urihishure mu gihe cyo gutabarwa bimenyekane ko izina wabavuzeho igihe cyaryo ari iki ngiki ndagushimiye Mana kuko igihe cyawe tukisanzemo ngo tugirirwe neza n'imbabazi zawe mu izina rya Yesu Kristo amen. Imana y'amahoro ikomeze kubaha umugisha ejo turakomeje yasasa kumwe ijambo ry'Imana rizajya riba rigezeho twahishuriwe rivuga ko Imana itanze izina rishya. Imana y'amahoro ibaha umugisha wowe tarakora subscribe uyikore ndetse na comment kugira ngo tumenye uko ibi bihe byo gusenga kugira ngo twinjire mu mwaka mushya nawe uri kugenda uhinduka kuri Imana ibaha umugisha mu izina rya Yesu amen.